amasomo n'inyigisho ku cyumweru cya 11 gisanzwe umwaka wa liturujiya B. Ayo masomo ni ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli mu twa 17:22 kugera ku 24. Zaburi ni ya 92:91 mu dukubo. Isomo rya kabiri ni ryo mu ibaruwa ya kabiri mutagatifu Pawulo intwandikiye Abanyakorinti mu twa 5:6 kugera ku 10. Na ivanjili ntagatifu ni yanditswe na mutagatifu Mariko mu twa 4:26 kugera ku 34. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli. Dore nyagasani Uhoraho aravuze ati, nanjye nzafata ishami ryo mu bushorishori bw'isederi nini mu mashami yo hejuru cyane, nzace muri mwe ritoshye, maze nditerenge ubwanjye ku musozi muremure kandi wirengeye. Nzaritera ku musozi muremure wa Isiraheli, naryo rizakure rigaba amashami, rizere imbuto kandi rebe isederi itagira ukwisa. Inyoni z'amoko yose zizayarikamo, ibisiga by'amoko yose bizugame mu mashami yayo. Bityo ibiti byose byo mu gasozi bizamenye ko ari Uhoraho ucisha bugufi giti kirekire, ngashyira ejuru ikigufiya, ngatuma igiti gitoshye cyuma n'icyumye gitoha. Ni Uhoraho bivuze kandi nzabikora. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani, ni byiza kugusingiza Uhoraho no gucurangira izina ryawe musumba byose, kwamamaza ineza yawe kuva mu gitondo n'ubudahemuka bwawe ijoro ryose. Nyagasani, ni byiza kugusingiza. Umuntu w'intungane yatumburutse nk'umukindo, asagamba nka sederi yo muri Libani, ameze nk'igiti cyatewe mu ngoro y'Uhoraho, akisanzurira mu nkike z'Imana yacu. Nyagasani, ni byiza kugusingiza. No mu busaza bwe abakera imbuto, abacyuzuyemo ubuzima n'ubutohagire, kugira ngo yamamaze ko Uhoraho ari umunyabutungane, we rutare rwanjye ntiyigiramo uburiganya. Nyagasani, ni byiza kugusingiza. Isomo ryo mu ibaruwa ya kabiri mutagatifu Pawulo intumwandikiye Abanyakorinti. Bavandimwe, nubwo ariko duharane icyizere, tuzi neza ko igihe tuzaba dutuye muri uyu mubiri tuzasa n'abari ishyanga kure ya Nyagasani, kuko ubu tugendera mu kwemera tutayobowe n'uko tubona neza. Kuko duharane icyizere bigatuma duhitamo kwimuka muri uyu mubiri ngo twigire gutura iruhande rwa Nyagasani. Twaba muri uyu mubiri cyangwa twawimukamo, icyo tugambiriye ni uko tumushimisha. Kuko twese tuzahinguka imbere y'urukiko rwa Kristo ngo buri wese ahabwe igikwiye ibyo yakoze akiri mu buzima bw'umubiri, byaba ibyiza cyangwa ibibi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Alleluya, alleluya. Umubivyi yarasohotse ajya kubiba inkuru nziza, hahirwa bakiriye inkuru nziza ikera imbuto nyinshi. Alleluya. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na mutagatifu Mariko. Muri icyo gihe Yesu abwira imbaga y'abantu mu migani ati, iby'ingoma y'Imana byagereranywa n'umuntu watera imbuto mu gitaka, yasinzira cyangwa yaba amaso, haba nijoro cyangwa ku manywa, izo mbuto ntizihwema kumera no gukura we atazi uko bigenda. Igitaka ku bwacyo kibanza kumera ingemwe, hanyuma zikagengarara, hanyuma imbuto z'ingano zikuzura mu mahundo. Izo mbuto zamara kwera, ako kanya bakazitemesha urusaruzo kuko imyaka iba yeze. Arongera ati, iby'ingoma y'Imana twabigereranya n'iki, cyangwa se twabivuga mu buhe mugani? Bimeze nk'imbuto ya sinapisi ibibwa mu gitaka, ari ntoya kurusha imbuto zose ziba ku isi, ariko yamara kubibwa igakura ikaruta ibindi bihingwa byose, ikagira amashami manini,
bigatuma inyoni zo mu kirere ziza kwareka mu gicucu cyayo. Nguko yabigishaga ijambo ry'Imana abacira imigani myinshi iringaniye n'ibyo bashoboraga kumva, kandi ntiyigishaga adaciye imigani, ariko abigishwa be akabasobanurira byose biherereye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Yesu Kristo akuzwe. Nyagasani Yesu, umwigisha ukora duhingutseho kugira ngo adusobanurire iby'ingoma y'ijuru. Hari ibintu tudashobora kumva usibye ku bwa Roho wa Yesu. Ukuntu uhoraho ashobora guhindura uwo bahaga urw'amenyo kubera ubukene bwe, akamugira umukire usumba abandi bose. Ukuntu wasuzugurwaga n'abantu bose amwambike kuzo, ba bandi bose bamusuzuguraga basigara bararikiye. Ibyo byagaragaye muri Yesu Kristo igihe azutse mu bapfuye. Nyamara urupfu rwe rwari urw'agashinyaguro. Uru yapfuye urwo baseka, ariko ku munsi wa gatatu akazuka n'ikuzo, maze ibintu byose bigatangira gukorwa mu izina rye. Kandi ikidakozwe mu izina rye ntikigira agaciro. Ushaka gukira icyaha akagikira mu izina rye, ushaka kubatizwa akabatizwa mu izina rye, ushaka ubuzima akaburonka mu izina rye, ushaka gusenga agasenga mu izina rye. Niyo mpamvu isomo rya mbere duhamagarira guhanga amaso uhoraho, gushobora gukora ibyo ngibyo. Niwe ushobora guha ikuzo uwo abantu baryambuye cyangwa icyo abantu baryambuye. Niwe ushobora kuryambura aho abantu bari barishyize cyangwa iby'isi, kubera ko ariwe mugenga. Agaragariza ububasha bwe muri Yesu Kristo, agaragariza urukundo rwe muri Yesu Kristo. Niyo mpamvu Mutagatifu Pawulo intumwa adatinya kuduhamagarira kurarikira n'umutima wacu wose, cyangwa se kwifuza byimazeyo kwibanira na we ubuziraherezo. Nubwo ariko duhorana icyizere, tuzi neza ko igihe tuzaba dutuye muri uyu mubiri tuzasa n'abari ishyanga kure ya Nyagasani. Kuko duhorana icyizere bigatuma duhitamo kwimuka muri uyu mubiri ngo twigire gutura iruhande rwa Nyagasani. Aho niho heza. Ubu ngubu ushobora guhindukira amateka yacu. Aho abantu batwatse byose akaduha ibirenze, batwambura icyubahiro akatwambika ikuzo, badashobora no kubura amaso ngo barebe uzura bapfuye. Umubiri abantu batagikeneye akawambika ikuzo. Umugani wa Pawulo intumwa agira ati, twebweho iwacu ni mu ijuru, niho hazaturuka umukiza dutegereje, umwami wacu Yesu Kristo, uzahindura ukundi umubiri wacu wa gitindi ugasa n'umubiri we wakirana ikuzo, akoresheje ububasha afite bwo kwigarurira byose. Ibaruwa Pawulo intumwa Mutagatifu yandikiye Abanyafilipi umutwe wa gatatu umurongo wa 20 n'uwa 21.
uwo mubira abantu bajya kujugunya mu irimbi cyangwa se ahandi bakawutwika batagikeneye. Wa muntu abantu bahamagaraga bati ngwino umfashe ibi n'ibi, ntiyashoboraga kuza atazanye umubiri we. Ubu ngubu abantu baribaga bagatangarira bati mbega ubwiza, tisheri ishushu n'andi magambo, tubwiza bwawe n'agatangaza. Ariko urupfu rwakubita byose bikaba umwaku, nuko bakajya kujugunya bakajya gushyingura. Uwo mubiri imbere y'abantu nta gaciro ugifite, ntacyo kimaze. Ntiwawuhamagara ngo witabe, ntiwawutuma. Nyamara Yesu Kristo wapfuye akasohoka uwo mubiri akawambika agaciro, agaciro gahoraho. Kandi nta muntu n'umwe ushobora gukora ibyo. Niyo mpamvu Pawulo intumwa ivuga ati kuko duhorana icyizere bigatuma duhitamo kwimuka muri uyu mubiri ngo twigire gutura iruhande rwa Nyagasani. Niyo mpamvu umukristo wese atambuka aho ngaho yemye, uwo mubiri wakemera ko uhinduka imfabusa imbere y'abantu kugira ngo uruhuge yambikwe ikuzo nyaryo, kandi n'uwo mubiri ubikwe mu biganza bya Kristo, we uzawambika ikuzo ribengerana abantu bazabona igihe kigeze. Uwo Nyagasani Yesu rero ntawema kutubibamo imbuto y'ubugingo, atubwira iby'iyo ngoma ihoraho irusha ibindi byose agaciro, kandi akaba ari yo ibindi agaciro. Na duherere gusobanukirwa imbuto y'ubugingo tubibamo tuyakire ikure yere izindi. Ngina Roho Mutagatifu mutima utagira inenge ukina mara turengere turwaneho mu izina rya Yesu. Bikira Mariya mwamikazi wa Karumeli dusabire singizwa Yesu Kristo adupfiriye ukazuka. Yesu ndakwizera.